Hello aba VIP. Uyu munsi ndi very excited. Ndaza kubabwira uburyo dushobora gusavinga kuri taxes, ku misoro, tukishyura imisoro mikeya. Kandi tutabaye babandi, tudakoze ibintu byo ku ruhanda, pana. Ibyo ni bibi cyane. Ukuntu dushobora gusavinga taxes legally mu buryo bwemewe. Cyane mwebwe mu bantu muri Amerika ndetse no muri Canada, kugira ngo mubashe kubona big refunds, mugabanye taxes. Let's go! Nongera kubasuhuza abakunzi baba VIP TV, aba VIP muri hose murakomeze neza, mumaze gutangira umwaka neza, mwawutangiye neza. So uyu munsi rero ni cyaganiro cyanjye baba VIP TV, aho tuvugana kenshi ibintu byo kwiteza imbere, business ndetse na entrepreneurship. So nibango nawe ni urareba kibiganiro bwa mbere uri mu VIP, turakwakira muri family, subscribe hanyuma tuganire. Uyu munsi rero ba VIP turaza kuganira kuri taxes, ku bintu by'imisoro. So hari amagambo menshi, hari amagambo meza nkunda cyane mu gatwa Benjamin Franklin. Yaravuze ngo hari ibintu bibiri, ngo there are two entities in life, with death and taxes. Ngo hari ibintu bibiri mu buzima byanze bikunze buri muntu wese biramushikira. Ngo n'urupfu, ngo icya kabiri ni tax cyangwa se imisoro, kwishyura imisoro. Byanze bikunze aho hose ku isi yose ugomba kwishyura imisoro. Abantu benshi nubwo utabyitaho ngo birebe, iyo uje kwicara ukareba neza usanga ikintu cyitwa taxes cyangwa se imisoro ari cyo kintu cya mbere gitwara expense yawe ya mbere mu buzima. The biggest expense ni imisoro. Ikintu kimwe nashe kwigarura, nashe gusanga abantu bateye imbere hano benshi nigiyeho, ndetse n'abantu nka Warren Buffett bo barivugira bati umusekreteri wanjye ariha imisoro myinshi kundusha. Kubera iki? Ikintu abantu bateye imbere, abantu baba millionaires, abantu successful bazi no kumenya tax code y'igihugu barimo, cyangwa se kumenya uko imisoro ikora yo mu gihugu barimo, hanyuma bakamenya ukuntu bayikoresha kugira ngo basavinge kuri taxes. Kandi byose babikore mu buryo buri legal. Murabizi ko bamaze iminsi ishize bavuga bati abantu nk'aba Trump ntibigeze bishyura imisoro imyaka ingahe irangiye. Ubwo ni uburyo buri legal ukoresha kugira ngo ubashe gusavinga kuri taxes. Uyu munsi rero nza kuvuga, ndaza gusa kwibanda kuri taxes z'umuntu uri personal cyangwa se individual, nk'umuntu ku giti cyawe. Ariko aba business owners, abantu mufite small businesses, abantu mushobora kuba mutwara za Uber, za Drive, mufite za trucks, abantu mufite izindi small businesses, mushaka no nzakora ikiganiro nk'iki kirambuye no mvuga ku twa savinga taxes nk'aba business owners, aho naho mumbwire nzakoraho video. Ariko uyu munsi ndavuga, ese wowe nanye uri single cyangwa se uri married, ni gute wa saving amafaranga kuri taxes kandi mu buryo bwemewe n'amategeko? Rero mbere yo kugira ngo ubashe kumenya ko wasavinga kuri taxes, ugomba kubanza gusobanukirwa taxes uko zikora. Hano muri Amerika ndetse no muri Canada, taxes zikora muri ubu buryo. Ndetse nawe mushobora ko mu bihugu bitandukanye hari ibintu mushobora kwiga, hari amasomo mushobora kwiga kuri tax code, kubera yuko ibihugu byose urebye tax code ijya gusa. Hanyuma rero ikintu cyambere ureba, hano tugira ubwoko bubiri bwa taxes. Tugira yitwa federal taxes, ni ukuvuga ngo ni ya guverinoma federal. Hama tukagira rero sasa na state taxes cyangwa se province tax. Iyi ngiyi nawo muri Canada. Muri Canada bagira province tax, ago twe tugira state tax. Nuvuga ngo rero state no kuvuga ngo abantu bari muri Maine, bari New York, bari hehe, tuziko nk'ama state amwe namwe ahangaha nka za New York, za California, state tax yabo iri hejuru. Hanyuma tuziko nk'andi ma state nka za Texas ni zero, New Hampshire ni zero. So urumva rero nuko bimeze. Hanyuma province urumva hanga naho tuvuga ibintu nka Quebec harahenze cyane, hano nka za Ontario, Alberta. So ibingi bintu byo tuvuga ama province. Hanyuma rero ikindi kintu cyo ugomba kumenya tax system hano dukoresha. Tax system hano dukoresha ni yitwa progressive tax system. Iyo tax system ikora iterero, uko ugenda winjiza amafaranga menshi, uri umukozi uhembwa, uko ugenda winjiza amafaranga menshi na tax rate yabigenda ijya hejuru. Nuvuga ngo ukoreye menshi bamutaxa menshi, ukoreye make bakamutaxa make. So nuvuga ngo kuri example murebye gatoya nko kuri tax, niyo mpamvu hanga bakoresha muri bihugu ikintu cyitwa tax brackets. Nuvuga ngo wisanga hari tax bracket urimo. Nuvuga ngo ku bantu, reka dore nko muri Amerika, ku bantu uri single ukorera hagati y'$9,000 n'$40,000 ku mwaka, cyangwa se waba uri married ubwo mukamukorera combine n'umugore n'umugabo, mukorera hagati $19,000 n'$80,000 mu ba tax kuri 12%. Ni ukuvuga ngo amafaranga yanyu yose mwakoreye muri combined 12% agenda muri federal tax, apana state tax. State tax nayo niza igenda muri federal
government. Hanyuma mwaba muri mu yindi bracket tuvuge nk'iyi ngiyi ya hagati y'imirongo 40 na 45 ariho abantu benshi bo muri middle class bisanga, cyangwa se umugore n'umugabo muri kumwe mukamwinjiza hagati mu 80 n'ibihumbi 141 ku mwaka, icyo gihe mugiye muri 22% tax. Nk'uko murabona rero ko ugenda mwinjiza amafaranga ku giti cyawe, cyangwa se ko mugenda mwinjiza amafaranga menshi muri married, ni nako tax rate yanyu igenda izamuka. Muri Canada naho nuko, kuko iyi progressive tax system nayo niyo bakoresha, nuvuga ngo umuntu ugeza ku 47 ku mwaka mbona 15% baheraho. Yo low tax bracket yawe ni 15%. Hanyuma umuntu uri muri middle class nuvuga ngo ukora hagati mu 47 n'ibihumbi 95 ku mwaka, we urabona ko ahitazamuka kuri 20 n'ibice bitanu. So bivuga ngo rero bikagenda bikomeza akugeza ku bakorera mu 400 500 nk'abadokteri, aba lawyers ndetse ni million. So bivuga ngo nuko nguko zibikora. Akandi kantu mugomba kumenya, no reka tuvuge kuntu ni gute umuntu noneho calculating taxes. Kubera ko benshi tuzi ko iyo hageze umwaka abantu bakagenda bagadufilinga taxes, turagenda umuntu tukicara, umuntu tukamuha W2, umuntu akabidukorera hagata ngo nayo zari tukanezerwa tugera tumeze ngo reka no mbabwira ukuntu calculating taxes kugira ngo nawe uzajye genda ubizi. Umuntu nawe ukora taxes umubwira uti no byagomba kugenda gutya, byagomba kugenda gutya, ako naka. So ni gute rero ndoza taxes ziba calculated. Reka dutange nk'urugero rwa mbere. Muri example ya mbere, uyu muntu akoreye ibihumbi 100. Okay, nuvuga ngo ibihumbi 100, reka tuvuge ko uyu muntu tugiye muri ya tax rate yo hagati yo muri Amerika ya 22%, federal kuri federal ntuza tax. Reka duvuge ko na state arimo uyu muntu imuca andi 8%. So bivuga ngo 22% agenda kuri federal government, 8% akagenda kuri tax, akagenda kuri state tax. Bivuga ngo uyu muntu tax rate ni 30% ukombayinze federal na state. So uyu muntu ni mundebe azariha 30% y'ibihumbi 100. Na amafaranga ngahe? VIP ni ibihumbi 30. So bivuga ngo uyu muntu azariha 30 muri taxes. So ushobora kwibaza tuse 30 abiri hagute. Akenshi murabizi ko iyo uri mu W2 employees hari amafaranga bagenda bagukata, ugasanga uzare ku W2 hari usanga gross income yawe ingana nk'ibihumbi 100, ariko ugasanga wowe watahanye take home mu rugo ni ibihumbi 70. So bivuga ngo yandi yagiye hehe? Yagiye muri federal taxes, muri social security, muri state taxes, all those kind of things. So navuga ngo uyu muntu 30 muri tax. Noneho ushobora kwibaza uti ni gute twagabanya iyi bill kugira ngo byibuze kumera y'umwaka uyu muntu azereba ukuntu byibuze aya mafaranga bamukasa abone refund nini. So ni gute twagabanya amafaranga. So rero kamagene muri example ya kabiri. Muri example ya kabiri, uyu muntu ni same income. Uyu muntu nawe akorera ibihumbi 100 ku mwaka, kandi nkuko mubibona afite tax rate nayo imeze kimwe nk'iyuriye 30%. None mushobora kwibaza ati se nawe araza kwishyura taxes zimeze nk'izure wa mbere. No, uyu nguyu yumva reko nurize kugenda. Uyu nguyu afite akantu kitwa deductions. Uyu nguyu afite ama deductions y'ibihumbi 30. Mushobora kwibaza ati se ama deductions na yahe? Ama deductions ni ibintu byo kuvuga ati buri gihugu cyose kikwemera ama deductions, ibintu nka medical expenses, ibintu nka child care, cyangwa se expenses z'akazi za mileage, utwo tuntu twose turaza kubivugaho neza. Deductions zimwe na zimwe nini wafata zikagabanya amafaranga yawe. So uyu muntu deductions zose ziteranije mu 30. So ndavuga ngo rero asigaranye icyo twita taxable income y'ibihumbi 70. Ibihumbi 70 nuvuga ngo ufata 100 ngakuraho 30 deduction, kuko leta ikwemera kuyakuramo legally, ugasigaza mu 70. Uyu muntu rero bazamutaxa apana ku bihumbi 100, ku bihumbi 70. Nuvuga ngo rero tax bill yiwe izaba ibihumbi 70 gukuba 30%. Urabona yuko ntuza yibaye angahe? Murabona ko ntuza ye tax bill yibaye ibihumbi 21. Uriya mbere wishyuye 30, uyu nguyu yishyuye 21. Boss banganya income, ariko uyu yamurushije ubwenge ashiramo ama deductions, hanyuma uyu yishyuye 21 muri ibihumbi 30. Difference ibihumbi 9. Difference ibihumbi 9 muri savings.
ibaze nivuga ngo uyu nguyu azagera ku mwaka bamukubite check ya refund y'ibihumbi 9 ku mufuko wa undi wa mbere agendera aho ngaho. So nivuga ngo bose barishe mu buryo bwa withholding. So kunguko no understandinga ukuntu taxes ziba calculated n'ukuntu ubona refund cyangwa se n'ukuntu ugabanya amafaranga uriha buri mwaka. So rero icyo ngiye gukora ubu ngubu no kubereka zimwe mu deductions wakoresha zemewe hano muri Amerika, wakoresha kugira ngo wongere deductions, ugabanye amafaranga ya taxable income yawe igabanye kugira ngo tax bill yawe ibe ntoya cyangwa se refund yawe ibe nyinshi. Ndabizi rero mwe muravuga muti gahere gira vuba tugirize deductions twafata kugira ngo tugabanye kabisa ari amafaranga. Reka mbatangire ku deduction ka mbere koroshye kandi buri muntu wese yemewe. So mu rugo nuvuga ngo yaba uri single cyangwa se muri married umugore n'umugabo, hano muri bino bihugu bemera yuko hari ama deductions wagira, ibintu birimo nka child care, ibintu birimo medical bills, ibintu birimo byose, ariko ko abantu batemenya ngo babe organized, babe tracking, ntabwo bamenya amafaranga bashobora kugenda at the end of the year bavuga bati mileage ni iyi byose ni ibi bakora deductions. So ngo hano hari uburyo bwa mbere ushaka gukora ukavuga uti ngiye gukora icyo nakwita nkore itemization, na timizing ama expenses yose deductible nakoze, cyangwa se uburyo guverinoma ya Amerika ndetse na Canada byashizeho kugira ngo byorohereze abantu no gufata icyitwa standard deduction. Iki ni ikintu ntarinzi imyaka ya mbere 2 nakoze taxes narazikoreye ariko sinarinzi kino kintu ariko narakiza. So mvuga ukuntu bimeze iyo uri single leta ya Amerika kwemerera iyo uri single ntibabibwira umuntu kandi biri hariya bashaka ubyimenyere. Iyo uri single wemerewe standard deduction y'ibihumbi 12 ku mwaka. Iyi ngiyi urayifata ukayishiramo ikaba ariho ikavaringa medical bills wagize, utuntu nka mileage ujya ku kazi, ibintu byose bakwemera 12. Ntagire ikindi kintu mwongera kuvuga. Hakaba harimo n'ibindi bintu byose bitandukanye. Nuvuga ngo na interest zawe za mortgage interest, ibintu byose. Hanyuma iyi ngiyi waba wakoreye ibihumbi 100 ugakoramo 12 ukaba taxed ku bihumbi 88. Cyangwa waba uri married, it's even better uri married. Iyo uri married, standard deduction igera ku bihumbi 24. Ahangaha nta n'ikindi kintu urakora. So nivuga ngo iyo muri married igituma bakubira kare nuko bibaza yuko mufite abana, mufite imodoka 2, mufite medical bills nyinshi, mufite ibintu byinshi nyine, mufite essence muri hamugiye mu kazi. So nivuga ngo iyi ngiyi urayifata, iyi ngiyi ifashe ibi legal nta kibazo byanze bikunze, nta nicyo uvuga na IRS. Instead yo gukora bimwe na bimwe abantu numvise bakora byo kuvuga ngo wanije umwana nkamushirahora murabizi iyo biri ngo no koresha izino zini standard ziri legal, you use them. Nuvuga ngo ukore ufashe ibihumbi 100 ugakora 24 bya standard ni 76 bisigaye 76, ubwo ngubwo bayi taxed ku 76 instead y'ibihumbi 100. None hibaze rero ushizeho izi standard deductions gusa, izi ngizi umuntu wese yemere uri single cyangwa uri married nta n'ikintu bagusaba guproving. Iyo uzishizeho ibaze refund wabona nyuma y'umwaka yabingana just by gushiraho 12 muri single cyangwa se 24 muri combine umugore n'umugabo. So iyo mukoresha izi deductions mwasaving a lot of money in taxes. Ubwo nibwo buryo bwa mbere, ni deduction ya mbere. Ubundi rero uburyo bwa kabiri bwo kugabanya amafaranga turiha muri taxes ku buryo ushobora kubona big refund, kandi ikintu kimbabaza nuko buno buryo ntabwo buzwi kandi ntabwo bukoreshwa muri communities zacu. Niyo mpamvu ushaka biza aba VIP abantu muri Amerika muri Canada, please nimufate advantages y'ubu buryo, please. Kandi nubwo bavuga ngo ntabwo uzi ukuntu babikora, hari cost twakoze hano iri mu Kinyarwanda neza isobanura step by step y'ukuntu bintu wabikora. So here's the thing, izo ni izihe rero? Izo twita rero tax advantage accounts. Nuvuga ngo ni nka retirement account. Retirement accounts kubera iki? Leta iha abantu izi incentive cyangwa se nko gushaka kuba motiva gusavinga no kuinvestinga for retirement. Kubera ko abantu bashaje muri bino bihugu ni leta ibafata, ni leta ibarihira icyo kurya, icyo kunywa, icyo kwambara, inzu byose. Kubera ko rero idashaka kugira ngo ibyo bikore, niyo mpamvu ubu ngubu mu gihe ukiri muto ukora ibishaka ngo iguha avantage maze nturihe taxes ku mafaranga yose yinjiye muri aya account. Nuvuga ngo hari account yitwa IRAs. Izi IRAs, traditional IRAs, baguha up to 6,000. Nuvuga ngo ushobora gushiramo 6,000 ku mwaka ku buri muntu. Nuvuga ngo umugore n'umugabo mugashiramo 12. Nuvuga ngo amafaranga yose mushizemo aba deduction nayo. So nuvuga ngo ibaze gufata 24 ukongeraho 12
ubwo tugeze kuri deduction yangahe 36. So ni ukuvuga ngo barayikwemera. Iyi ngiyi equivalent yazo muri Canada ni nka TFCA niko bazita. Noneho hakaba n'indi retirement account noneho ushobora gufata ku kazi aho uri yitwa 401k. Iyi 401k muri Canada ho bazita RRSP. Izi ngizi zo baguha up to 19,000 ibihumbi 19,500 19,500 buri muntu. Can you imagine ufite 401k ku kazi ushiramo up to 19,000, tuvuge niba ufite wenda na match mukoresha washiramo wenda nk'ibihumbi 10 naho bakamatchinga asigaye, hanyuma ufata ibyo 10 wongera bino bitandatu wongera kuri 24 umva izo deductions umaze kugeraho. So iyi ngiyi nayo ni yindi. Hakabaza n'iyindi twitwa 457B. 457B yose y'abantu bose ni y'abantu wenda bashobora kuba bakorera nka siri cyangwa se government ahantu batuye. None hakaba n'iyindi rero nk'undi yitwa HSA. Iyi HSA ntabwo ari retirement account, ariko yo ni iki bayita health savings account. Iyo nzayivugaho neza, nzayigarukaho neza nitonze mu kiganiro cyayo kuko my goodness ndayemera cyane. Amafaranga agiyemo ni tax free, akuriramo ni tax free, nasohokana ni tax free. Ni nziza cyane. Nyifite ikiganiro cyayo nzayikorera neza. So here's the thing. Ibi bintu byose ushaka kubaza ati nje nugambere mbyumvise, nugambere numvise IRA, nugambere numvise 401k, nugambere numvise Z457, nugambere numvise HSA. Ibi byose nabikoze course yabyo y'amasaha 4 explaining neza ukuntu ushobora gufunguza ibi bintu neza step by step. Akarusho kandi buri muntu wese uzafata iyo course muri ukwezi kwa mbere kutararangira nzamuha isaha yo kwicara nanjye mu nyuma mufashe turebe icyo namufashe niba kumufasha gusetting up izi account. So mwibaze amafaranga ukuntu. So nicyo kintu rero abantu bo muri ibi bihugu abantu bateye imbere bumva, iyo bamaze gufata standard deductions bafata n'aya deductions ya retirement bakayongeramo amafaranga, hanyuma bakaza no kugira ku yandi deductions noneho ya business. Iyo nzayavuga mu kiganiro cy'ubutaha nimwumvira amafaranga income bisigaye income bibaye zero. So nuvuga ngo iki ni ikintu ugomba gutekereza. Reka mvuga akantu kanyuma hanyuma turangize. Hanyuma rero ubundi buryo ndi burangirizeho uyu munsi sibwo bwanyuma, ariko nibwo ndi burangirizeho uyu munsi nk'ukuntu ushobora gukora deductions nyinshi ugasavinga kuri taxes. Murabizi ba VIP sinarangiza navuze kuri real estate investing. Real estate niyo ya mbere igira deductions za mbere zibaho. Bivuze iki? Ndabivuga vuba ariko niba mubishaka ni mu commenting musabe ikiganiro, nzakora ikiganiro no kuri business na real estate tax deductions. Abantu bafite real estate n'abantu bakora business ama deductions babona yo ni gitangaza. So no reka turebe kino kintu. So icyambere payment interest deductions. Nivuga ngo tuvuge niba mortgage y'inzu runaka ari $800. So muri $800 murabizi haba ari ibintu byitwa PITI. So nuvuga ngo haba ari amafaranga ajya kuri principal, ajya kuri interest, ajya kuri taxes najya kuri insurance. So nuvuga ngo amafaranga yose ajya kuri interest yose iyo mwaka urangiye banki zikohereza form iriho amafaranga yose wishyuye muri interest. Ayo mafaranga uzi icyo yakoza ni deduction ya buri inzu yose ufite, deduction. Ariko iyo ari inzu bamwo aba ari muri standard deduction, ariko iyo ari inzu yindi ufite ayo ni deduction. So that's ni deduction ya mbere. Deduction yindi ya kabiri yitwa depreciation. Iyi ni gitangaza. Ibi ni bitangaza, mbyita ibitangaza bya depreciation. Umva ukuntu bimeze. Nuvuga ngo niba inzu ifite value y'ibihumbi 100, IRS yemera yuko inzu yose ishobora guta agaciro mu myaka 27 n'ibice 5. Sire kuvuga ngo buri mwaka wemerewe kudepreciatinga ibihumbi 100 ugabanya 27 n'ibice 5. Nuvuga ngo hafi ibihumbi 3 buri mwaka wemerewe kubikuraho as deduction kuri buri nzu ushobora kuba utunze. Nuvuga ngo uko inzu igenda ijya hejuru ibaze nk'abari abakire bafite za building za $2,000,000 z'amadolari, ngo ufata $2,000,000 ugabanya 27 n'ibice 5. Wumve iyo ni depreciation bemerewe y'ibihumbi 100 ngahe buri mwaka kuri buri building. So iyo nayo nakandi ka hamarika ikintu cyanyuma ni 1031 exchange. Iyi ndayikunda cyane. So 1031 exchange yingiye nagakuryo kuko ugurishije inzu ukagurisha rental property yawe aho kugira ngo baguce cyitwa capital gain. Ko capital gain angaha zirahari ngo tuvuge inzu yiguze $100 ukayigurisha $150. Iryo $150 wungutse profit iyo bayita capital gain. So hano rero muri bihugu ugomba kwishyurira tax. So tuvuga ngo iyo nzu wayifashe igihe gitoya ni short term capital gain, icyo gihe amafaranga aba menshi cyane ashobora kugendera kuri tax bracket turimo. Ariko mu gihe icyo kintu wayikigumanye hafi umwaka urenga, icyo gihe
yitwa long term capital gain ashobora guca hafi ya 15 hagati ya 15 na 20%. So wumva icyo kintu aho kugira ngo baguce iyo tax kuri capital gain iyo umaze kugurisha inzu ushobora kuvuga uti no njyewe ndasabamo iki ndasabamo 1031 cyitwa 1031 exchange. Iyo uyifashe rero iyo 1031 ikwemerera kuba wafata amafaranga wakoresheje amafaranga bungutse yose nta tax ivuyeho ukayakoresha ugagura iyindi investment property nkayo cyangwa se yiruseho gatoya. Bumva igitangaza bivuga ngo leta bigufasha gukomeza kwagura no kugura no kwagura ubutunzi bwawe. So urumva iyo babwiye uti amafaranga sinzayarya nzayakoresha ndashaka kuguramo iyindi nzu ntabwo bayagutaxaho amafaranga afata tax free hanyuma ukongera ukaguramo iyindi nzu ugakomeza ukagura gutyo. Ni ikintu kitwa tax ubu deferring the taxes ako nta kantu gakomeye cyane. So ba VIP ndangiza kene kiganiro hari ibintu nshaka ko mwumva bitatu. Conclusion icyambere tax deadline ni kwezi kwa kane mu kwezi kwa kane tariki 15 muri Amerika. Mwanza muri Canada ari tax deadline yaba ari ukwezi kwa kane itariki 30. Iriko mugomba kumenya vuba mu W2s mwicare mushakisha abantu bakorera ama taxes neza mupanga ibintu byose. Ikindi kintu cyo kuri icyo ngicyo niba udafite umuntu ugukorera ama taxes uzatu reaching out twebwe dufite abantu twakudokomanda bagukorera ama taxes kandi neza kuko harimo abantu benshi bamagaye muri kino gihe gishize bambaza ngo mafashe ya stimulus checks nkababwira se tax return zawe z'ubushize byagenze bite ngo ntabwo nzi wazinkoreye ngo ntabyo yampaye ngo ntabwo nzi aho byavuye. No tax returns hano uzikoze umuntu azigukore cyangwa niba uzikore ugomba kubika files zawe neza mu VIP kuko wibuke nitujye no kugura n'inzu nitujye no gutangiza ibindi bintu nitujye no gutanga gusaba ideni ryose muri bank yo gutangiza ibintu bikomeye badusaba ama tax returns zimwe ugomba kumenya ama tax returns yose aho yafilinge neza uyabike. Cyane cyo kintu cya mbere please mwibuke deadline kandi mubike taxes zanyu mujye muzibika ugire file aho uzibika 2017 18 19 ufite ahantu zibitse neza nko mu VIP. Hanyuma rero kandi VIP ibi nibyo naberetse uri mu just mu video ariko ufite business hari ubugize taxes uzijyana hasi ndetse ukazigira hafi ya zero. Ibyo ngibyo namushaka tuzabiganira nka business people abantu entrepreneurs murimo tuvuga ngo nibo witwarira track yawe cyangwa se niba ufite twa uba ukora cyangwa se niba umva wakora akantu ka self employment wahindura mu business cyangwa se ufite na business reach out to me tuzakora wenda video noneho twibanze gusa kuri business niba muyikeneye. Okay, so nivuga ngo VIP nawe uta ndabakunda cyane let's go to saving kuri taxes. Bye bye, God bless.